Igitwenge. Halo. Yego sha. Nyine ndi kukwibuka. Inda? Yembata se ntera inda? Harya ntabwo twakoresheje agakingirizo. Umva, reka nkubwire sha. Iyo nda ni ukureba ukuntu uyikuramo. Naba nandagaye ku gasozi. Ndaguha amafaranga, turashaka muganga. No, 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 no. Humura, nzaguha amafaranga menshi. Cyangwa se turebe ukuntu uwo mwana wazamubyara, ariko ntuvuge se, njye nzajya mufasha iyo hirya mu gikari nta muntu umenya. Mbata ndubaswa reka. Bikore gutyo. Sawa sawa. Uriya narebye neza nuko iyo ndebye ko inzobe yawe, nkareba ukuntu biteye, nkareba figure, ni ukuri ninjye wahisemo kabisa. Yambwa igisambo y'umusambanyi. Sambana na nyirahuku asambanye iwawe. Uyu mugabo wawe ni umusambanyi, so namufatanye na madere namuriho. Ariko umuhejuru n'igisazi. Ubwo se reka nkubwire, wa mugabo urwaye mu mutwe. Uyereka ngo Urwaye mu mutwe, uyereka ngo warasaze ikimenyetso cyangwa? Narabafoto, yereka ngo ikimenyetso. Fotorane nande? No, no, no. Reka nkwereke. Iki ni igiki? Iki ni igiki? Uyu ni umugabo wawe. Ushaka kunsambanyiriza Uyu ni umugore? umugabo wawe. Ushaka kunsambanyiriza umugore? Umugabo ni umusambanyi. Wa Iki ni mugabo igisambanyi. warasaze. Ushaka kunsambanyiriza umugore wawe? Wowe utabaraza umugabo wanjye ari Uzi mu ufite umugabo? Ufite umugabo ni ikirombo, murebe. Ndi kukubaza, ushaka kunsambanyiriza umugore? Niba Sambanyi uko ashobora kuba ari wowe, ubwo si niba Njyewe mba. niba ushaka kunsambanyiriza umugore, kamugusigire. Oyereka nkubwire. Mugusigire. Uyu nguyu. Niba Izi njyewe n'abana niba ushaka umusambanyi, Ubu hano kamugusigire. uyu ni umusambanyi. Reka mugusigire ushaka umusambanyi. Ndimo ndikubwira umugabo namufashe n'ukuri n'amadere. Njya ngo ndebe. Yego, yego. Tu. Iki ni igiki? Ari byo. Nibyo. Wa mugabo ari indaya. Hano yaramuriho. Yaramuriho. Ah. Si bibaho. Rero dore iki do. Hano irimo neza. Umugabo nawe nizeye ku mutima. Uriya mugabo. Nuzenge reba ukuntu ucubiye, reba ukuntu umeze. Ubu se uri kubona hari amavuta ajya kugurira? Mugabo ni umusambanyi, nta urana wamushobora. Nese mwahuriye? Namwe bari mu bishyimbo, muri bya bishyimbo byo hirya kwa wa Nese musaza. wowe ko wafashe kutatabaje ngo wenda. Nindi njye nari mbitse ibimenyetso ngo zose kwikwibwira. Uze ntubirebe. Gusa urakoze kubinyereka. Ujya ureba ukuntu uri keza, ariko bakajya kugusamba, bakagusambana hejuru. Ibyo ntari byo. Ahubwo se reka nkubwire. Buriya ni ukuri kw'Imana. Njyewe mbata. Amafaranga mfite n'ukuntu ndi umusaza w'umusirimu. Reka nkubwire. Buriya umugabo wawe umuretse. Njyewe Reka tukibanira. umugabo wanjye twashakanye. Umva nyine mubwire nyine, reba ukuntu umeze. Nakugurira wagisi. Ari ibitenge byose byitwa WhatsApp. Nakugurira njyewe. Hemba. Nta mafaranga mfite. Ukoresheje ukuri. Jewe nakwatsa. Sasa umugore wanjye agenda mu modoka ye. Nahita nguha na kontakt. No, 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 no. Umwana we ibintu by'umugore se. Umugore nyine urumva nshaka ko kwishumbusha. Hari umugabo uzi ugira umugore umwe? Murabana se? Umugore turabana nyine, urumva turabana, ariko ngewe nta tegeko rimpana nkambata, mfite amafaranga n'ikiguri. None se umugabo wanjye aje kumenya ko tubana, ubwo nabyifata mu oya, ntabwo nabyemera. Ntabwo yabimenya. Yabimenya, nubwo uri kunyongorera yabimenya. Oya, ntabwo uri kwimenya, ntabwo yabimenya, ntabwo yabimenya. Wa mugabo we ufite amanyanga. Oya, ntabwo ari amanyanga, ngewe imbata mfite amafaranga, ntabwo amafaranga ntakwatse. None ubwo ushaka iki? Fata nkwereke, ngewe emera. Sibyo? Maka nimero kawe ufite ni telefone? Ndayifite. Ufite telefone, mbwira nimero yawe, nzakujyane mu kabari. Hari ahantu bagira akabenzi, bazi kukabenzura. Nzakugura uzaza uhaze, kandi uwo munsi nzaba natumijeho n'imodoka yawe, uzaza uyikugendamo. Imodoka yanjye? Kandi nta modoka mfite, nta modoka Nzaguha mfite. imodoka, njyewe ndayikwemereye. Uzampa imodoka, nzagenda no mu modoka. Iyi ni mu modoka. Andika. Ni kuri kewe. 079. 079. 522. 522. 57. 57. 29. 29. Nizo ngizo. Yego, nizo. Nizo Uri ngizo. cyiza we, reka nkubwire sha, uri cyiza, reka nkwereke akuru, reka nkwereke buriya ngewe nuko niwemere tukajya kuwa kangahe? Kuwa kabiri. Oya, ndabyemeye. Ikigoroba. Ye. Aka nakurukuri tuzana wenda ndakwizeye. Nari. Sibyo? Ngaho rero iyo gahunda niyo ngiyo. Njye kansubirayo rero. Usubiye mu rugo no kiriya kigabo cyawe, yewe ujye gusa. Yambwiye ko n'ubuganga bukunda. Kamaze no gukura rero. Nzakwishyurira kaminuza mu rugo. Mugabo, ese uteye uraho amwe utarwambaye mu buhoro? Uyu ni umugabo wanjye. Uyu ni umugabo wawe? Umugabo wanjye, uyu ni umwana wanjye. Ahubwo ngiye kumukurikiza. Ufite umugabo w'umusambanyi gute? Yewe, ndakuriwe, ngiye kumukurikiza undi. Inda y'uyu, inda y'uyu nguyu. Uyu mugabo ni gatikira. Uyu mugabo ni umusambanyi, njyewe naramwifatiye. Hoya we, hoya we. Uyu mugabo, uyu. Hoya. Uyu. Hoya, hoya. Mfite Ntabwo ibyo bintu wabimbwiye. Mfite ibimenyetso, cisha make, nta Wa mugabo uri umusazi. Umugabo wanjye. Uyu mugabo ni umusambanyi, ni umusambanyi, naramufashe ari gusambanya. Uyu mugabo, ibimenyetso mbibereke. Ibimenyetso. Yewe, niko. Wanjye ndamwizeye. Ireke se nkwereke ibimenyetso n'ibihamya, dore mwe kujya muraguruka turakora uyu. Ugiye kunsenyera. Uyu namufatanye n'umugore witwa Rahabu, ariko umugore umusura icyo gihe barasambana, barasambanye, narababonye. Uyu mugabo. Uyu ni umugabo. Uyu ni umusambanyi, Wizera, wimubeshera, wimubeshera umugabo. Ndetse uri kubimbwira ko ntabwo. Kandi wa mugabo na Uyu ni Rahabu, uyu ni Rahabu, uyu ni umugabo wawe. Wa mugabo, Uyu ni umugabo wawe. umenyere gusenya ingo zawe. Undebe, uwo ni umusambanyi. Mwana wa, ngaho ndebera. Uyu Asigaye mugabo aca inyuma. ntabwo nabikora, sheri. Usigaye uca Ntabwo inyuma. nabikora. Aguca inyuma. Usigaye uca inyuma. Ntabwo nabikora, ntabwo Umva nabikora. nkubwire, umva nkubwire njyewe. Uranyobewe. Njyewe ndakubwira. Nta kintu twavugana. Niba uzi ko usigaye uca inyuma. Aha, hano hano nkweretse bari gusangira. Reba, oya, reba aha. Hoya, uyu Se ni kuri kwanga ko ndeba? Bari gukora iki? Oya, kuri Oya, kwanga ko bari ndeba. gukora iki? Uyu ni uri hano. Kuri kwanga ko nyireba. Bari gukora iki? Uyu ni uri hano. Reba uyu. Bari gukora iki? Nandebera. Uyu ntari wewe. Oya, ku isi yisiba. Uyu ntari, oya. Ku Uyu isi yisiba. Oya. Oya, ku isi yisiba iyo foto. Emera Dore. ko ikosa ari iryawe. Dore, singiye. Arambeshyera pe. Singiye. Arambeshyera, arambeshyera. Uyu ntari wewe. Birahinduka. Uyu ni umusambanyi. Uyu ni umusambanyi. Ahubwo mva mbabwire. Birahinduka. Uyu mugabo, Uyu umusambanyi. uyu mugabo, uyu mugabo, uyu mugabo yigize inyamaswa. Oya, uri umusambanyi, ibimenyetso Wigize ntibigaragara. imfizi y'akarere. Ntibigufashe. Wigize imfizi y'akarere. Ningira ugusambana. Ibyawe, ibyawe Ningira biraje ugusambana. bigaragara. Ningira Ibyawe biraje Kandi bigaragara. wagaragaye hariya. Ubusa Ibyawe biraje. ibi si ibimenyetso. Birarangira nawe utashye. Ntabwo uzi ko n'amafoto Birarangiye kwiyitashye iwawe. Ntabwo uzi ko Birarangiye. Ngiye mbata amakuru yasigaye umudugudu wose. Umwana wanjye ndikunda, ntabwo nakongera kubana natwo aciye. Nguhaye ibyawe bizajya ahagaragara. Ningira ugusambana. Sawa. Ndigendeye, ndigendeye. Mwakomeza imihigo yawe wagize abatambyi, twigende. Ngaho genda. Reka nkwereke. Umugabo ni umusambanyi. Nta n'ikibazo yakora. Nta kintu turavugana, byarangiye, n'ubusambanyi nagenda. Ni umusambanyi. Genda, genda. Genda mwana, ntabwo ubibonye, Ifoto ntibitweretse. Reba ukuntu papa wasigaye aca inyuma. Hari ikintu namukorera, keya zose sinzimuha, hari ikibazo simugaburira, simufurira. Uyu wese ndabeshya, ibimenyetso simbiberetse. Nose ndabona ibimenyetso Ngewe ndi kugira ngo urugo rwawe rumere neza. Uri kurusenya. Ndi kurusenya se? Ndi umusambanyi si ukuntu nkubonye. Atumye ibise biza. Ufata umugore mwiza Reka nk'uyu. kumufata. Oya, ufata umugore mwiza nk'ukamushingira kiriya kigabo. Kumufata. Reka kumukoraho, ariko reka kumukoraho. Kumva cyakudutera two guhekenya. Ubu bwana mugendana. Mwana wa, cyakudutera two guhekenya. Ntabwo ubona ko nyoko afite ikibazo? Cyangwa nijyanire uranyitaho. Kandi ndajya kutugucira. Reka nyoko musindagize. Ndajya kutugucira. Umva, jyana ujya kwigisha so azasubiza ubwenge ku gihe. Banza umurekure, wamurekura wa mugabo, wabanza ukamurekura. Ndetse nkabanza nita kuri nyoko, ntabwo ubona ko nyoko afite ikibazo? Banza umurekure. Ahubwo uyu mwana ubundi ubugendana nawe. Ubundi nigendere. Reka. Reka muranda. Vuga nigendere. Reka ngende, reka nijyanire n'uyu uranyitaho. Papa we byaramunaniye, asigaye aca inyuma. Banza umurekure. Oya, reka njyane n'uyu. Nabanza kurekura. Reka njyane n'uyu. Yabanza akakurekura. Reka njyane n'uyu. Yabanza akakurekura. Reka njyane n'uyu ajya kunshakira uduparamete nke. Sibyo mwana, jyana ucyigishe, nikimenya ubwenge nzagaruka. Ubu kiriya kigabo cyo ubu papa kibaga kiri kuja kumuca inyuma mu biki? Ngaho rero. Kanitahira. Urukizi wera. Erega ndi keza buriya. Nawe ukagira umugabo nk'uriya. Ehehe, buriya yari yandambagije, yamanjije gushishoza no kungenzura. Ariko ikintu kimbabaje ni ukuntu gisigaye kinca inyuma. Reba ngeze igihe cyo kubyara undi mwana. Ariko none ngaho ndebera ibintu ari. Yewe, ndibaza ufata umugore mwiza nkawe ukamuca inyuma, bari abagabo baba barabaye. Cyakoze nibura, cyakoze wenda kuba nkubonye uranyitaho, urangwaza, byara undi mwana, nshakira agakoma, nkarabye, umfurire byose, nta kibazo rwose. Suzi ko nkukunda se? Ariko buriya reka nkwereke, njyewe undi nitwa Muzembata, inawe se bara mfite amafaranga. Njyewe umugore mwiza nshaka ngomba kumubona kandi nkamuha icyo ashaka. Rero ngiye kukwatsa. Umva, nyatsa rwose. Ngiye kukwatsa. Ikintu atankoreye wowe ukinkoreye. Inyuma. Ubundi ntabwo numva anyobewe, asange ehehe azananira kugira ngo ambone. Njyewe mbata rero, reka nkubwire, kuwa kane nzaguhamagara. Ufite agatelefone? Agatelefone ndagafite. Mpa nimero yawe. Agasize muno muri kino gikapu. Nimero yawe nkwereke. Njyewe mbata nari hari umugore nshaka, umukobwa nshaka, n'inzoga nshaka ndayinywa, urubizi. Mba reka nkuhereze akanamba hafi aho ngaho. Yewe data, mba ndatomboye, mbonye umugabo pe. Mbwira Nubwo 07. nuraye hari umugabo, ariko ntakigenza. 078. 078. Yego. 92. 92. 47. 7. 321. 321. Nizo. Uri kujya nkubwira, ngiye kuwa kane tuzahure mu kabare, k'akabare kari ira hirya mu mujyi. Njye nzaguhamagara ubundi. Kakandi kari hajya hepfo? Hari akandi ka VIP kaje vuba. Kakandi gashaka nabonye ejo bundi batashe. Akungaho. Aho niho tuzajya. Saa 2 za nimugoroba. Nta kibazo. Tuye mu kazi. Yego. Ubundi nkugurire icyo ushaka. Umva aho. Kandi uwo munsi nzazana imodoka Yego. yawe. Uzana n'imodoka? Imodoka yawe. Data we, birarangiye pe. Maze ubundi Nari umukene nanjye kumukire. Hehe no kuzasura kwa kiriya kigabo. Nunabishaka. Reka reka. Nzagukodeshereza inzu. Yego. Tujye twibanira. Ako kantu niko. Urumva? Nibura nka yandi ya Urumva? miliyoni. Iyo miliyoni? Njye gukodesha inzu ya miliyoni? Miliyoni 5. Siko nkunda. Urumva? Umva, urankunda pe, Ubundi. ndemeye. Ubundi. Yego. Imana uri cyiza urw'Imana, ariko nanjye ndiyizeye. Nawe uriyizeye. Reka nkwereke. Yego. Genda, gahunda niyo ngiyo ndaguhamagara. Yego. Nta kibazo. Sawa. Sawa. Nanjye kangende. Nawe genda. Sawa. Yego. Iduka. Nzaguhombanya sha. Nzambona. Sha nta mikomerere mwayo ndikorara jenyine. Cya kigabo curuda ngo niba ari Rwanda mangu ni mbeki ni mbaki ni mbaki cyitwa cyane gituyira hirya. Cya kigabo gifite ibisambu byinshi ngo ni cyamba mbaki. Muzembata. Ngo ni cyambata cyambata. Byagenze bite? Ngo niba ari cyambata ashakiye kundaza njyenyine. Urumva nari ndi kumwe n'umugore wanjye tugiye gusura kwa mwene nyina, turi kuganira kiraza kinshinja ubusambanyi ngo cyase ndi gusambana abantu, umugore ahita n'ubwo ngubwo. Icyo gihe na n'uyu munsi. Ariko uzi ko twaje mu kanzibure, uzi ko nanjye aherutse kubinkura. Ego, twahuriye hariya hirya ndi gutembera n'umugore. Ndi kumwe n'umuhungu wanjye, wa muhungu wanjye. Neza, ubu ukaba wicaye gutya? Urumva, wa muhungu wanjye. Ubu Bikokora. Bikokora. Simpuye nawe, aratangira ngo dore ngo uyu mugabo Shaho abwira umugore ngo dore ngo uyu mugabo ngo mperutse kumufata ngo ari gusambana n'undi mugore, ariko nawe ukurikiranye nsanga ari sisiteme asigaye akoresha, agafata amafoto akayeditinga. Kwa kuntu umuntu ushobora gufata ifoto y'umuntu ukayihuza n'undi muntu. Sha, nibyo binsenyesha. Uriya mugabo atubereye ikibazo. Nibyo binsenye, abana bagiye, urugo rwanjye hararaye, kandi wumva mba ndimo kazi mu kimotari, gupfa guhuza ibintu, abana baragiye, urugo ni iki? Ubu urugo rwananiye. Ariko reka nkubwire, ibi bintu ntabwo byarangirira. Yego. Dushake mudugudu tumugezeho iki kibazo. Iyo nama ni Uriya mugabo aradukabirije. Tujye gushaka mudugudu. Aradukabirije, sinumvishe ngo afite ngo n'abakobwa babiri yabyaye. Tujye gushaka Tujye mudugudu. kumushaka. Nanjye uwo mukobwa mwera nkubona. Ibi bintu ntawabyanga. Tumushaka, ibyo ni ibi. Ahubwo mudugudu basi wera. Ndabona ari Sibiye hanze, urandi kubona. Aho mudugudu. Bwana muyobozi, muraho? Muraho cyane, baturage banjye. Komera muyobozi. Amakuru yo mu mudugudu se? Sha, amakuru ntabwo ari meza kuko Ntacyo tudakora, nta mutekano, ko baba bakajije umutekano muri iki koko? Amagambo yashize ivuga uyu mugabo nakubwiye. Nyine urumva ikibazo dufite, njye nari ndi kugendera ndi kumwe n'umugore wanjye. Uriya n'umusaza harya ngo ninde? Muzehe Mbata. Ya, ngo ni muzehe Mbata, ikigabo gifite uruda, ngo gifite n'ibisambi hirya mu ntuza muri za Muri wa mudugudu wa harya mu mwegeranye. Gitwenge iyo hirya. Noneho uwo icyo kigabo kiniranye n'umugore, gikora muri telefone, afite urutelefone rungana n'umutwe wanje, kigira gutya, kiba kizanye amafoto, kimwerekeye ku mugore wanjye amafoto ngo ndi gusambana. Kirangije kimunkuraho, genda genda. Ubu ndi mu rugo njyenyine, ndi kwituma amazi, ndi kwituma inkwi, amasafuriya, amasahani, ntawe gutuma mfite. Kiramujana. Kiramujana. None turaganira ngo Ubu ndi kwiganira nanjye Nawe se. Byambayeho, ndi kwitembera na wa muhungu wanjye Bikokora, ajya aho azana bya telefone bibiri, telefone byabo basigaye bapfagurika ibintu. Ariko rero muturenganure, uriya mugabo aratubangamiye. N'ejo bundi hari ababyeyi twari turi kuganira, bambwira ngo kiriya kigabo, ngo kiriya gisaza, ngo cyamutereye abana abakobwa. Abakobwa babiri. Icyo kintu byagurukiye. Iyo nyanga Mufashe rwose. Iyo nyangabirama. Kandi rwose abayobozi, ikibazo mujye mugikemura, ubuvugizi. Nibona muza dukora ubuvugizi, ariko ikibazo cyo gikemuke neza. Ubu turi kurara twihinnye nk'ifiriti, turi abantu b'abagabo. Ye. Ubwo ibyo bintu, uri umuntu w'umugabo ukarara ufunze kane, ntabwo ibi twabyiyanga. Dukorera Ntabwo muri ubuvugizi. kumubeshera. Hari ukuntu nyine namwe urumva ni ibintu twagenzuye kenshi mu buyobozi, urumva tujya duhura na case nk'izo ngizo, ugasanga umuntu bamwishizemo, urumva wenda kuko yifitiye amafaranga ye, urumva ugasanga wenda mubifitiye ibimenyetso. Si ukubishyiramo, ahubwo harahagazwe muri uyu mudugudu. Mufite ibimenyetso neza. Arahagaze. Neza. Ibimenyetso turabifite. Dukorere ubuvugizi pe, turabasabye rwose. Ambo ikintu nabafasha rero, ejo ntazahamagara ubuyobozi bwo hejuru, nk'ubu nateganyaga guhamagara gitifu w'umurenge. Yego. Ejo ugasanga ni ukumuharabika, bazabatwara nk'amakazi. Nta Ibyo bikaririmba. tuvuga bifite Ibimenyetso ishingiro. birahari. Ibimenyetso birahari mu mudugudu, yarayoberanye. Oroha kano kanya mpamagare gitifu w'umurenge, urumva noneho mugezeho ikibazo, turebe ko yazaduha umunsi wo kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Nuko gutegura inama, tukabaza ibibazo byacu mu nama. Sawa. Ingeso y'uburaya mu buyobozi igacika muri uyu mudugudu, birakabije. Oya, nta kibazo. Sawa, dukorere ubuvugizi. Muradufasha. Murakoze. Nta kibazo, ubwo nanjye biba bimpangayikishije mu mudugudu wanjye. Igitwenge.